Yego yego muvandimwe turakwakiriye neza. Muri ruda. Yego. Ijambo ni ryanyu shaka tugezaho yego. Tubahaye ikaze. Nta kibazo. Tubahaye ikaze. Ni byiza barafinda. Mukomere cyane. Turakuboneka mu noneho. Birumvikana. Ibyo kubeshyesha. Abantu maneza tukakubona. Wane mu Rwanda. Tukagutera igikumwe natwe. Birumvikana. Nibyo ikana umusaza w'umunyapolitike mwiza nk'umusaza barafinda Sekipo Fredy perezida nyaperezida umuruda mukuru. Tuzigeze. Ibyo uvuga biba ari ukuri. Bifite ishingiro. Kuri byose abandi bari batarabyumva ariko babyumvishe bo bakavuga wa tumutegereje aze adukure mu makorosi twahezemo niyo mpamvu abantu bose bantegereje mbakure mu makorosi mbambutse urugendo rugerayo kandi tugere mu kurahira neza igihugu tugishire mu mwanya mwiza ku ruhando mpuzamahanga mpuzamakungu u Rwanda tuzarugira umurwa mukuru wa Afurika na Afurika tuyigira umurwa mukuru w'isi twese mihigo namwe tuzaba turi kumwe mugenda mudufasha mu kuyobora abantu no kubashyira mu myanya haba imbere mu gihugu no mu bubanyi n'amahanga mukomere cyane turi kumwe musaza nimugakomereke twese mu mujyi umwe mu cyerekezo kimwe abo hafi n'abakure murakoze cyane yego katwakire n'undi ugeze ku murongo yego ijambo ni ryanyu bwana barafinda ndagushimiye rwose kuri izo ngingo tugejejeho yego nanjye ndabashimiye kuba mwanteze yombi mwese ku isi yose kunagira ngo mubaze ntari diplomasi y'u Rwanda na diplomasi ya Uganda muri wayishyira ku wuhe murongo wayivuga w'iki diplomasi ya Uganda n'u Rwanda muri Afurika imeze nk'urusimbi imeze nk'amagendo byose ibiri hagati y'ibi bihugu byose na ambiguitiness umuryango w'abibumbye ku isi yose ntabwo ubisobanukiwe twe turabizi neza wane imipaka mu mwanya muto ngo bashwanye mu mwanya muto abanyarwanda bambutse i Bugande ngo barafashwe bafunzwe ngo mwanya muto ngo i Rwanda baturutse i Bugande bambutse imipaka barabarasa ngo kubera banyuze ku mipaka bakabarega ibirego by'amagendo n'ibindi byinshi no kwinjiza ibitemewe bakabikora gutyo ariko muri urwo rwego baba bakina diplomasi yabo bombi ya diplomasi navuze iri negatifu aho iwayawaya bwabo bakagiranye ibibazo bitakabaye bigira ingaruka ku banyarwanda n'ab'i Bugande kuri rubanda rwose mu karere abaturage bo mu karere k'ibiyaga bigari bagakomeza bo bagatekana bakagira amahoro abategetsi bagira ibyo bapfa bakabyikemure ariko abaturage ntibabigenderemo ntibabigorerwemo ntibabibonaboneremo ntibabipfiremo ntibabigwemo ntibabishimutirwemo ntibabihomberemo ntibatangirwe ntibafungirweho imipaka urumva twabaruda rero tuzaza duharanira iyo mipaka ko tuyikuramo none u Rwanda turugira umurwa mukuru wa Afurika muri ibi bihugu 55 bya Afurika hanyuma umunyafurika ajya atura ahashaka ajya habaho urujya n'uruza ku rwego rw'isi umukiremwa muntu cyisanzure nk'uko Imana yaduhaye isanzure tutayaye ryiza cyane umwana w'umuntu akaba ari we wadushiriyemo imipaka kandi uwiteka atari we wayishizemo rero ibyo urumva n'ubwenge bw'umwana w'umuntu n'ubwa provizwari n'ubw'agateganya ariko ubwo uwiteka gakondo yahozeho kuva kare kose kuva mu iremwa tugenderanirana aha Afurika nayo tuzaharanira kwiba umurwa mukuru w'isi tuzasesekara no mu kanama k'amahoro ku isi tuhavugira ijambo byose byakunze
Urwanda rwabaye umurwa mukuru wa Afrika na Afrika yabaye umurwa mukuru w'isi, none abantu bose bavuge wow mu kanama k'amahoro ku isi Security Council ku muryango w'abibumbye, isi yose zatangara yumirwe ivuge we abaruda ntibasanzwe. Bityo rero ndabizeza ku byose tuzabigeraho, byanga bikunda byanga binoka. Murakoze cyane mpirimbanyi zanjye za politike, mukomerezaho nimukagamburuzwe. Ruda oye yego nibyo abaruda uturuda duto abaruda tutarafata iranga muntu nta munje barahari abaturage bashobora kubirenganira mu yego nibyo yego kuri iyo mipaka yego cyane birashoboka cyane muri ruda n'urugo rukinguye katubakire namwe yego rukinguye kuri bose apana kuri bamwe rukinguye cyane kuri bose imbuga ngari ya politiki yego nzi ya mamaza cyane yego babwire yego nubumwe yego kumavu 200 ku Rwanda 2000 kuri Afrika n'ibihumbi 20 ku rwego rw'isi mipaka yose tuyikuramo, urabona ko ari izonga abanyafrika yazonza abanyafrika yamaze abanyafrika, ibitwaro byose birangurwa mu mahanga byose bitwaza iyo mipaka bakabizana kurimbura abanyafrika. Yego wakomeza birumvikana shaka imbuga ngari suzuma ibitagenda mu Rwanda yego nyawe yego kuri bose bose yego yego ngo demokarasi nya demokarasi tumaze gushinga imizi muri Afrika bose bakunze yabaruda girira bose mu maru kuko yo ntivangura nta ubaguzi. Yego murakoze bwana koroneli Ruhindisha ngira batware we umukoroneli mu Bwongereza muri Great Britain mu Bwongereza aho ngaho iburayi hose sohoriza baho bose barandanaz hirandanaz andishirandanaz bose babwire bakomere bakomere cyane mu ruda mukuru ndaza makorosi maze kuyahetura yose icyanga cya demokarasi nya demokarasi ngiki mucyumve mwese ku isi yose inganzo yabaruda ni twe nyayo yego basore ni inkumi zanjye mukore mu nganzo ku isi yose papa demokarasi umunyapolitike mwiza ziza kandi yihuse yego kuri konte ya leta nanjye ndabemera wese ku isi yose mobile office mpuzamahanga impapuro zitabarika ku isi yose mwarimu mpuzamahanga mpuzamakungu uhuruza amahanga yose tuyahuruze tuyahururiza muri Afrika Afrika itera imbere izaba iya mbere ku isi yose akanama k'amahoro ku isi Security Council muryango w'abibumbye kazavuge wow abaruda muri Afrika bafashe ibendera ya ry'umubumbe nk'ingofero ya perezida wa ruda rimeze nk'ukwezi gukuze nk'umubumbe w'isi n'ishaka ry'amahoro ruda ntirisanzwe mukomere mwese mwese izuba rya bose ishaka nyashaka mpuzamiryango bose bakunze ku isi yose ruda ni yanyu ruda ni yacu twese hamwe nk'abicamuye ngo tse yego yego.